Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya kane. Ubuhakanyi bwo mu minsi y'imperuka. Ariko Umwuka avuga yeruye ati, mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye, babuza kurongorana, baziririza ibyo kurya Imana yaremye, kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima, kuko iby'Imana yaremye byose ari byiza, niharimo icyo gutabwa iyo cyakiranwe ishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Niwibutsa bene data ibyo, uzaba ubaye umugabo mwiza w'ibyo Kristo Yesu, utunzwe n'amagambo yo kwizera n'inyigisho nziza wakurikije. Ariko imigani itari iy'Imana n'iy'abakecuru ntukayemere, ahubwo witoze kubaha Imana, kuko kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, nawe kubaha Imana kugira umumaro kuri byose, kuko gufite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza nabwo. Iryo jambo ni ryo kwizerwa kandi rikwiriye kwemerwa rwose, kuko igituma tugoka tukarwana ari uko twiringiye Imana ihoraho, ari yo mukiza abantu bose, ko cyane cyane wabizera. Tegeka ibyo kandi ubyigishe. Ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no kwizera no ku mutima uboneye. Geza aho nzazira. Gira umwete wo gusoma no guhugura no kwigisha. Ntukirengagize impano ikurimo. Iyo waheshejwe n'ibyahanuwe, ibyo ubwo warambikwagaho ibiganza by'abakuru, ujye ubizirikana kandi aba ari byo uhugukiramo, kugira ngo kujya mbere kwawe kugaragarire bose. Wirinde ku bwawe no kunyigisha wigisha, uzikomeze, kuko nugira utyo uzikizanya n'abakumva. Yakene ijambo ry'Imana. Ikibazo cya mbere n'icya gatatu kivuga ngo, mbese mu byo somye birambwira ibyande kandi biranyigisha iki? Mbese mu byo somye harimo urugero rwiza nakurikiza, urugero rubi nakwirinda? Icyo ni ikibazo buri wese cyo kwibaza. Hanyuma reka twumve icyo umusomyi yabivuzeho. Kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, naho kubaha Imana kukagira umumaro kuri byose. Twabisanze ku murongo waho wa munani. Imyitozo ngororamubiri ni myiza kuri buri muntu wese, kandi n'abakristo dukwiriye kwita ku mikurire y'umubiri wacu. Ariko ibi ni iby'igihe gito, kuko uyu mubiri iyo uvuyemo umwuka urabora. Pawulo ashyira imbere umumaro wo gutoza ubugingo kurusha gutoza uyu mubiri ufite iherezo. Usome urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 15 umurongo wa 54. Itegererezo cy'abizera twabonye ku murongo wa 12. Ubu ni ubusobanuro bw'umukristo wuzuye, aba intangarugero muri byose, yaba ibyo avuga, mu byo akora, imyifatire, kubana n'abandi no mu byo kwizera, aba ari uw'imbere mu bandi kandi yicisha bugufi. Nugira utyo uzikizanya n'abakumva. Twabisanze ku murongo wa 16. Kugira neza k'umukristo ntabwo bigarukira kuri we gusa, ahubwo azirikana n'abandi. Ese mu buzima bwawe bwa buri munsi ujya wibuka gusengera abo muri kumwe, cyangwa wigize ntibindeba? Benshi bahangayitse kandi ufite ubushobozi bwo kubahumuriza no kubakomeza. Zirikana aho uri n'Imana yagushyize, ujye uharanira kuhahindura heza kurushaho no kurwanya inzira zose icyaha cyakwinjiriramo. Wese afite Imana y'amahoro ibarinde. Usoresha indirimbo ya 371 bagushimisha Imana. Mugire umunsi mwiza.